nanjye umumotari byambabaje bakimara kumbwira inkuru uko byaraye bigenze nabonye ibihumbi bine Erika nanjye buriya ari boss wanjye ariko uko byagenda kose ndatanga bitanu ntabwo rwose nzi neza ku 12 tuzabasha gushyingura muraho neza mwihangane kubwo kubura umuvandimwe wanyu kagabo nkaba nasabaga gashema kaguruka umugezi w'ubutumwa nari muzane gashema awiyo gashema iyi ni impozamara iturutse muri turi kumwe radiant yacu radiant nayanyu aya ni ubwishingizi kagabo yari yatanze muri turi kumwe radiant yacu bara nta kibazo turi kumwe n'ubwishingizi buhendutse bw'ubuzima butangwa na Radiant yacu nkaba nashishikarizaga abanyarwanda mwese kubujyamo turi kumwe rero n'ubwishingizi bukingira igihombo giturutse ku mpanuka zitateganijwe cyangwa igihe ushaka kugira ibyago bitunguranye turi kumwe iri mu byiciro bitatu bitandukanye hari turi kumwe yitsinda turi kumwe y'umuryango na turi kumwe y'umuntu ku giti cye ushobora gutanga amafaranga 500 igihumbi 2 5 ibihumbi 10 bijyanye n'ubushobozi bwawe Igihe urwaye ukajya mu bitaro uhabwa insimbura mu gizi ya burijo. Igihe ugize impanuka ikakuviramo umuga bwa burundu uhabwa impozamarira ikuba inshuro igihumbi bijyanye n'ikiguzi cy'ubwishingizi bwawe. Igihe witabye Imana uzize impanuka umuryango wawe uhabwa impozamarira ikuba inshuro igihumbi bijyanye n'ikiguzi cy'ubwishingizi bwawe. Nanone kandi iyo ugize urupfu rusanzwe uru rw'ikirago umuryango uhabwa impozamarira ikuba inshuro 200 bijyanye n'ikiguzi cy'ubwishingizi bwawe. Akarusho kandi nuko kwishyura no kwishyurwa byose bikorerwa kuri telefone yawe iberewe mu rugo ukanda akanyenyeri 5 3 1 urwego ukurikiza amabwiriza muri Radiant yacu isezerano ni isezerano inkuru y'ubuzima bwanjye uko byatangiye naho byarangiriye ariko senya we babari umbwire ngo ni shamika kutambwiraza ni shamika cyangwa uri murambeye yego ni shamika nabikubwiye nashakanye na higiro nkwita inda ya shamika urumva ndemeranye mugerekaho kuko nabonaga ko byanjye nawe birangiye nimushyiraho kugira ngo ntaseba ariko kabondo ndakwinginze ndagusabye mbabari rutwari ibintu buhoro nge nzakwere ku buryo nzaguhesha umwana wawe kandi binyuze mu nzira nziza ana we wahuye n'ibibazo kugeza shamikanganye kuriya kabondo nizere yuko byakiriye neza kandi ubitware gakeya nkuko yabigusabye kugira ngo tuzarebe inzira nziza twabinyuzamo sibyo umva higira zambona nge higira nerera umwana inda kabondo ndagusabye ndakwinginze mbabarira ibi bintu bitware buhoro rwose umwana wawe nzamuguhesha kandi neza nzakwereka inzira tuzabinyuzamo sibyo
ariko si umuntu katampamagara byagenze gute ndabona mpamagaye Hello Mba mata maze yawe yose uvuga yatse ku ndi muntu biragaragara ko waye muwawe sobereka gukomeza gutesha abantu umutwe Oya warabeshya warabeshya rwose ni umuteka mutwe arabeshya pe none impapuro yaruka gusinya wazisinya waziribye oya we oya ntabwo byashoboka koko shamika ni umwana wanjye use nabimenya koko shamika higira mufate ku ngufu bitaka bondo biri utera Kabondo ko ngusuza nkunyikirize habaye iki va nkubwire higiro ndakwiyame kuko narwo shaka kurebara nawe mu maso nakushaka kurebara nanyu mu maso nakoze iki se kandi va nkubwire higiro nubwo wacitse muri gereza ukavamo kubera imbabazi wahawe wica rubizi ko ngiye kabondo nazigira nkubabarira ishakumirura none se nyina nakoze iki kanani sono uravuga uri inyamaswa mbi umuntu nkawe ubwo urabona koko uri umuntu wo kujya hejuru ashamika hakibyo bikuyeka ibyo bikuyera ariko se kabondo bitebyaye koko waretse uburakari ese burashaka kubuzababaza ashamika ntago wifuza yuko azabyishimira we uvuze ngo iki ariko ubwo nta kintu murimo kumisha igiro cicikaho ngaho kuko na jambo ufite ryo kuvuga aha ngaho cyakoze icyo umenye yuko nakoreka mbireke we twigenye mana kuki ndi ikigo ry'ikoko ubu mbuze byose nk'ingati imenye kubera ubugo ry'ubwanjye Hello wapishane hatazi ntago nagurishije ahubwo ijoro ryanguye hejuru ngo agurisha agurisha iki Thank you.
Ako pita nakuzigize ikibazo. Niki no gukoreye gituma ukomeza gukora bino bintu koko? Kabondo, nyawera ni umuvandimwe wanjye kandi nawe uri umuvandimwe wanjye nuko utabizi. Gusa njyewe ubu ngubu icyo ndimo gusaba, ndimo ndasaba Imana kugira ngo inyeze izashyire mu bayo. Rero nawe icyo musaba, mbabarira ubabarire nyawera azihana kubera ko yabishatse. Ese ubundi icy'ingenzi si uko yakubwiye ko Shamika ari umwana wawe? Uwera, ibyo umbwira ndabyumva kandi ndanabyemera. Gusa nyawera natagira vuba, byose ukuri nzagushyira ahagaragara. Kandi ikindi, nahamagaye Shamika ku ishuri mubwira yuko mu rugo hari ikibazo, kugira ngo azabanguke bikemuke. Kabundo, wahamagaye Shamika koko? Namuhamagaye nyine, ukuri kugomba kujya ahagaragara. Erega nshobora no kwizera ibi ngibi, wasanga nimara nambeshye. Kabo, ni ukuri ntago nyawera arimo kukubeshya. Shamika ni umwana wawe. Niyo mpamvu bamufunguye yagera aha ngaha agasa akaba gusanga akikanga, ubundi agatangira kwititiza. Nangiraho mpita njya gushaka iby'uburozi kugira ngo tujye tukujijisha utazamenya ukuri. Ngubwo iki? Hoya, Kabondo, nguri papa wa Shamika. Ibyo subikuye hehe? Cyusa, ndakwinginze ibyo wumvishe uceceka, kuko igihe cyo kubivuga ntabwo kirangira. Mana we, Shamika ntabwo tuvukana kuri papa. Cyusa, ndagusabye no kuriceceka. Biri utera. Kabondo, ko ngusuza nkunyikirize, habaye iki? Va nkubwire Higiro, ndakwiyamye kuko narwo shaka kurebana nawe mu maso. Nako shaka kurebana nanyu mu maso? Nakoze iki se kandi? Va nkubwire Higiro, nubwo wacitse muri gereza ngukavamo kubera imbabazi wahawe, wicara ubizi ko njyewe Kabondo ntazigira nkubabarira. Ishakumirura? None se njye nakoze iki? Kanani son uravuga. Uri inyamaswa mbi. Umuntu nkawe. Ubwo urabona koko uri umuntu wo kujya hejuru Ashamika? Ariko buriya bite bya Kabondo? Hmm?
ariko nge ntabwo numva icyo bari abantu bashaka kugeraho. Akundi papa wowe umaze iki? Papa uri inyamaswa niba warabikoze ubishaka ko wari uzi ko atari uwawe. Cyusa, ibyo ni ibikirimo kuvuga. Gusa tuvuge ko utabizira. Cyusa rwose nta kintu uzi, ahubwo mbwira. Papa ntukajye wijijisha ariko. Icya mbere ni uko namenye ko Shamika atari umwana wawe. Eh? Ngo nde? Ngo Shamika ntabwo umwana wanjye? Yaba ari uwandi? Umwana ni uwakabundi. Yeah? Uravugisha ukuri? Papa uko niko bimeze. Yego Shamika ni umwana wa Kabundi. Kandi nawe niba abimenye vuba.